Mike. David. It's my Long brother. time, bro. Bezawite sema. Amakuru se. You're from America kabisa. Nundi uhora untungura kabisa. Abanyafrika ntabwo nzi ko abanyafrika mamusa gutyo. Cyagiye twabonanye tuguruka. Usigaye uvuga abanyafrika rero. Of course. Cyagiye twabonanye tuguruka. Nkuza nimero za TRACY ntabwo nigeze kwitegereza neza kabisa ngo. Mwaravuganye ariko. Of course twaravuganye shaka no kujya kumureba ngamusuhuza kabisa aranyuzeho iminsi. Imizi bitise. Shasava. Imeze neza. Komeze neza se. Ukomeje kubura. Nyine reka nkubwire. Man ifite ibibazo biteye ubwoba ntabwo ushobora kubyumva. Ndi mu bibazo by'amafaranga. Ubu baragiye ukajya mu mafaranga. Oya amafaranga yo. Yaza neza. Amafaranga yo twarayabuze twese twarabyakiriye. Kandi kamubye. Ibyo narabirenze njya mu bindi bibazo. Hano reba iyo tugize gutya tukajya nko hanze. Iyo tuje akenshi muzi ko dufite amafaranga menshi ya danger. Ahubwo se ko nshaka hari na gahunda nshaka dupanga ya mafaranga kandizaho gato. Wabumvije ariko mani zanga amafaranga urafite kandi biragaragara. Wifite ibiceri byawe urimo kwikorera amafaranga ameze neza. Hari amani bari stress. Egura yabona pe ariko ntabwo bari stress bigoye iki. Ariko dasanga niko kuri kabisa. Hano mu Rwanda bashije kuyabona imeze neza. Birira makeya ukituriza. Ariko hariya nta gusinzira, nta kuruhuka, nta gutembera, nta bantu bamuziranye, nta. Ubundi ibyo bituma numva ntashobora no kugiriye ariko nimara kuyabura neza mane gumire hano dore umubiri bimeze neza man ifite ikibazo n'ubu nashize maze gutanga ibiro nk'icumi wese ifite ikibazo byatari yanyize bite Semayi se bikubwira hano cyangwa tuzabiganire it's fine see okay nanabikubwira mugano ukabitekereza wenda ukazangira n'inama ashaje bijyanye n'ibitekerezo n'inama sikomba ndi imbere cyane ufite ikibazo cy'abakobwa mani bibise kabiri seri ariko cy'abakobwa kandi abakobwa mani ukuvuga ngo ngende ubwo mbotse nkabikubwira ubwo nawe ushobora kubuhura nabyo ariko wenda utarabimbye okay just tell me ufite abasista babiri kandi bose ndabakunda ufite turakundana bose kandi ndabakunda bose noneho umwe n'umusazi byatari ariko turumvikana cyane undi aritonda cyane pe aranatuje n'umwana utuje ubona ko yavamo n'umugore gusa umutima ejo mba ndaha ejo ndi hariya bagase mfaturiye byarancanze wowe umusazi we rwose ntanakubeshye umutima wo ukubita gutya buri kanya shiduka ariwe nagiye kureba ariko agatima kagaruka akanyereka wa wundi agatima nshaka kurya niwe mugore murabo Mike uretse kumbwira muri abo babiri wangiriye inama so ariko ubona nabikubwira mu muhanda gutya nzi ko umwanya wawe ari mukeya kugira ngo ntapfe kubona bigo none se Mike nzi ko warambwiye n'undi kuzanyereka umwana mwiza muzima ingategereza ngo namunyereka nkaheba ubu rero nagombaga kukwereka niwo witonda twari kumwe na mbere hahise haza mu ndi sasa no arampura ntubwenge burundu my brother ntabwo byoroshye gushaka umukunzi muri iminsi bisaba nyine kwitonda ibintu bigoye gusa njyewe at my age nk'inama nakugira as my brother utakwifuza ikintu kibi cyambaho ndumva nakugira inama yuko wajya mu rukundo n'umuntu wowe umutima wawe ukunda uzi impamvu ugiye bura mu rukundo ku muntu kuko ari ikintu mukurikiye wenda ngo runaka ngo aritonda ngo reka bari we nkunda kubera ko afite ubwitonzi bro hari ahantu bigero akabibona ko utamukunda nawe ukaba hari ibintu utakora kubera ko utamukunze ntekereza ko rero wareba umuntu nyine ukunda niba ari uwo umusazi abantu sinzi ubusazi bwe umusazi none se kuno nurushaho gushaka nyine uwo witonze kandi utamukunda byabikumara iki my brother ntabwo byoroshye wowe inama nakugira nimwe icara wongere witekerezeho ariko ukunda umuntu cyangwa se uhitemo umuntu wowe wumva ukunze kuko nujya guhitamo ku bintu ni nka wa muntu ushaka kwita ngereka shaka umukobwa kuko afite imodoka afite amafaranga ibintu birashira bro ariko umutima burana ntujye ushira buriya rero niba hari ubona ukunze kurusha abandi bari gukunda ushaka kuko ashobora gukora nawe mafuta ukayihanganira ashobora gukora akadego kakihanganira ariko uwo nguwo bro udakunda ngo ni ukubera ikintu runaka any mistake wakora ikintu kibi cyane kubera ko ntago umukunda ahubwo hari ikindi kintu amushagaho
umugejeje mu rugo asa agahinduka bya bindi watekerezaga akabona arahindutse nanone wowe ukunda rero umuntu wumva ukunze niba ari umusazi hari n'igihe byashira my brother gusa ntabwo byitonze nubwo afite ubusazi bwe ntabwo ari kuvuga ngo aciye inyuma cyagira gutoya n'umusazi gusa tumuriwe akubaga nara iyo kantu kamukoroze mu mutwe muraguruka n'ibintu hejuru cyane wowe rero ukunda caka umuntu wumva ukunze n'umutima wawe wose ubindi ubyihorere nujye guhatiriza umutima ngo reka nkunda umuntu ukanga afite umutima umeze guri kunda uwo nguwo ukunda bana cyafite ubwenge nka kera ari garagara mane tuburane tujye kurana n'akamace bureke kuguza oya reka nkwereke bino misabwo ndagushaka ko nzi ko ukunda match tujye dusohoka tujye no kureba match bitwaye ikizi naye ndacyahari ndahari kabisa shaka umwanya tureba akamace duciringe life goes on man ese tukirayo ngaha kuvuga no gutaruka what's going on what bimeze ubundi mo nkubwira ibyanjye ntumutema zakubwira mane nzakubwira nanjye nyiremo gakeya gatute tuza mane tuza Mike reka dusubire mane dusubire ko boneka turye kuri ayo mafaranga mane it's okay bro naribi kabisa ariko tuzabanza yawe yari ahanze naribi Emma Oui. Umve nkubwira Emma wazanye intebe tukaganira gato Okay. Neza. Emma ndashaka ko tuganira. Ni amahoro? Yo ndi amahoro cyane. Emma. Oui. Urabizi ko tumaze iminsi tutamenye neza. Sibyo? Ariko siko mbyifuza pe. Ni mukuru wawe tugomba kubana amahoro. Ntabwo nshaka ko dukomeza turyana mu bintu tubona ko bishoboka ko bigomba guhinduka. Sibyo? Turi bakuru tuzi kwifatira imyanzuro twese. Njye ndashaka kukubaza. Ni iki kiri hagati yawe na Mike? Na Mike? Wowe na Mike fiancé wanjye. Ntacyo pe. Kijyanye n'iki? Jewe? Emma kugira umwana hano babaje umbwiza ukuri kuko nutambwiza ukuri aha ngaha. Jewe na Mike wakumva se ubwo ari iki kuko cyaba kijya mbere hagati yanjye nawe ko utagiye kumbeshya. Kuva nabasangana mu cyumba. Okay. Wenda reka ndeka kubigira big deal kuko byaranarangiye. Ariko se Emma buriya uba wandikirana na Mike mwandikirana ibintu by'urukundo ukumva ko uri kumbanira neza nka mukuru wawe nk'umuntu wagufashije kugira ngo tubane amahoro. Okay, TRACY kambwira. Wenda ushobora kuba harabayeho akantu wenda tukenda nko gusana n'urubyimo nabwo gato cyane. Ariko nta bintu birenze byigeze bibaho sibyo cyagiye dusanga nyine turi gusomana. Mwaramusomanye buriya? Just hano turi gusuzanya byonyine. Ako Emma niko tumbwira ngo umuhungu aragufasha kujyana mu kigo cyawe uremeye nawe. Emma umukobwa mwiza nkawe. Ukireka mbwe ko byagenda. Naragiye namugagiye kuba ndutseho gatoya utegereze sheri wawe. Noneho mbona nyinjira nyifungura icyumba mbona yankurikiye
uri nkaho wari kubigenza gute atangira avugisha ngo yatse ngo nkagusuza n'ibyo ngibyo rwose nta bintu birenze birigeze bibaho gusa niba byanabaye kuri yanjye ndagusaba imbabazi ntabwo mukunda ntabwo namukunda kandi nzi neza ko shuri wawe no kuzabana rero nanyungu nawe mbifite ndamukunda se ngiye bimarira iki byamarira iki ko ngiye ni kumukunda kwanjye nta nyungu nawe mbifitemo kandi ugiye kubana ndamukunda se kugira ngo areke kubana nawe byanyungura iki se ahubwo ashaka hafi sinzi n'ahantu ibyo ndi kubikora okay nariho ndaje mu kanya TRACY ye ndagiye mu kanya ndahita ngaruka giye TRACY ugiye uryame nta kibazo ntuntegereze nese ijoro wambwira ko ugiye TRACY ndaje Emma jya kuryama ndaje mu kanya tujyane se basi ushobora kwicira mu nzira rino joro ntacyo TRACY nkwerekeze watse twajyana se basi ryama wowe ndyame se ubu naryama udahari okay basi ubwo ndagutegereza igihe uri butahire nicyo nanjye ndi buryamire mwana we TRACY yaba yabimenye shana nararengereye pe ntacyo nicuza nashaka Injira. ni byiza ko mbona ukikangaza ntabwo nemerewe kugusura se isaha izo zose ntushira amasaha ubu usanzwe se ntuzamwambwiye ndashaka kuganira nawe nicyo kinzanye niyo mpamvu nje ntaguteguje ariko ndashaka kuganira nawe sorry kugutungura habaye iki cyose kandi nizere ko ari amahoro hasi noneho mbonamo intambara ibyo nyine n'isura yawe bigaragaza ko ari intambara ubwo ntibyo ngibyo reka tuganira ariko ndumva nshaka tuganira nta bintu birebire check your time Mike yes ni iki kiri hagati yawe na Emma sorry to ask but what do you mean Emma your sister Emma uzi buri gihe mbikubazaho gusa uno munsi ndashaka rwose umubwiza ukuri wowe na Emma hagati yanyu niki kiri kuva uramushaka se mbareke mugumane like njye mbwira nimba utakinshaka rwose ndagenda ntameze nyemerera guce mu ijambo wowe uri kumbaza ikiri hagati yanjye na murumuna wawe urumva cyaba ari iki ahubwo wowe uje kubimbaza mbwira ni ibiki niki gitumye ahubwo unambaza n'ibyo bibazo okay kanko subize neza ikiretse niba undi muntu uri kumbaza Emma ndabibona ko usigaye mukombora cyane aho kunkombora usigaye mukombora hanyuma ukanabimwandikira kuri WhatsApp ukamubwira uburyo mukumbuye babe niki cyaguhinduye ni ryari uheruka kunyandikira se ngewe
ku buryo wandikira murumuna wanjye ariya magambo angana kuriya yuje ubwuzu rwose n'urukundo mbabarira umbwiza ukuri niba umushaka njye nabaha space yanyu rwose mukagumana ariko mukareka kunkina nk'uko ngo namwandikiye ko mukumbuye ndakwinginze ntiwigire nkaho nta na kimwe ubiziho kubera ko message zirahari ese ubundi kandi rero wamwandikira ari njye uyifite telefone ye nese kumwandikira ko mukumbuye ubundi hari ikindi kibazo iryo jambo ryonyine urukumbaza kumukumbura kumwandikira ko mukumbuye ni ikibazo baby she's your sister kumubaza ko kumbwira ko mukumbuye okay si uretse ko ibyo bintu usigaye kumbura sister wanjye njye you are my sweetheart wowe uri sheri wanjye turavugana buri kanya uri hasi tuvugana ryari duheruka kuvugana ryari mbona umbwira igihe nk'umunsi duheruka kuvuganira niyo ngo wamagaye ntumbwira ngo uri busy uraza kumvugisha bikaranga bitamvugisha n'ubu ngubu nari ngiye kubanza kugucaho nkagusuhuzaho cyangwa guhamagara tukavugana sheri basi ujye ubyumva ko umuntu ashobora kuba busy rimwe na rimwe sometime okay anyways nta reka nkubwire nta mwanya mfite muri aka kanya ibyo bintu akiri imfunguzo njye kugenda ufunge sibyo what unsize hano njye nyine se yes I was busy hari ibyo nari ngiyemo gahunda z'akazi iyo nifu nubwo bwije hari gahunda z'akazi ngiyemo ndabona bo ibyaba byabaye ibyo byose urabizi ko ngukunda nta ibindi turaza kuvugana sibyo uranyumva baby come on uranyumva yego ndakumva cyane nujya kugenda ufunga sibyo yego ndafunga imfunguzo naza guca mu rugo nzifate take your time kandi urabizi okay sinifuza kubabaza hari iby'ubukwe turaba tubihagaritse gatoya what ababyeyi banjye ntabwo bahari kandi sheri urabyumva ko ntabwo twakora ubukwe badahari cyose ngira ngo urabyumva Mike nicyo kintu cyari kinzanye wumve ko sheri wirira please nyuma y'iki kingana gutya dutegura ubukwe urabizi neza yuko twabibwiye ababyeyi bari babizi nta kintu na kimwe twigeze tubahisha ibintu byose twarabibabwiye ko bigiye kugenda guto uri kumbwira ngo famiye yawe ntayihari ngo dukore ubukwe please nyumva nkubwire mba ngusobanurire ababyeyi baba baramutse badahari ubukwe bumva twabukomeza
of course ntabwo bwakomeza ariko se nanone kubera iki muba mwafashe izindi gahunda kandi neza muzi itariki z'ubukwe Mbora iki kuri basi like Ntabwo ibintu buri biri gihe. kuba ntabwo ndi kubimenyera pe kuko buri kimwe kiri kuvaho hazaho ikindi none si ibingibi Just basi urumva okay. mbifitemo uruhare nta kundi What? Mike, muri mu biki? turi gusuhuzanya What? Mu cyumba? Mu cyumba mwabuze salo yo gusuhurizanyamo? Look at you. Nta n'isoni ufite. reka musobanurire Nta n'isoni ugira. Ciri ariko nta kibazo gihari Tracy kagupanika Umusazi bana. uretse mbwira nta kibazo gihari please It's like... Wowe nasohotse hano. Babarira kubona wasohotse hano. You bitch, come here. Tracy chill mbwire Emma, ugira ubwenge cyangwa barakuroze? ndabugira ntabwo bandoze Bashobora kuba barakuroze. nta wandoze Kuko nta kuntu watekereza nk'umuntu muzima ngo uzane umuhungu mu buriri bwacu. ntabwo usanzwe hano Ikindi kandi ongeraho boyfriend wanjye fiance uzafate umugore ikaso y'icyuma niba udashaka ko azajya avugana n'abandi bakobwa cyangwa uzafate umudodo uruzuye. ni njye se wamuzanye hano Hey. Hey. Kigeze Mike meze neza? Shandaho. Umeze neza? Ntabwo meze neza na gato. Urabura ikishe? Ntabwo meze neza. Why? Siniki cyaguteye gusubika ubukwe. Ngaho buratinze bugeze aho ngaho burasubitswe. Ako jeri. Kuki buri gihe twisanga mu bibazo? Ariko babe, iki ni ikibazo gikomeye. Twapanze ubukwe kuva kera. None ubukwe bugiye kugera urabutindije ngaho ababyeyi bambwiye ko bahari ariko wowe se n'ikihe kibazo ufite kuki uri kubutinza? Ese reka mubaze. Ntabwo ntushobora kuzana rimwe mu rugo iwanjye utuje unansikire tuganire basanze tugenda muri modo y'urukundo. Iki ni ikibazo cyo serious. Turajya mu rukundo se urukundo ruzakomeza nitugera no mu rugo. Nose rurahagaze. Ikibazo ni iki cyaguteye kuba twasubika ubukwe? Reka mubwire. No kuri ibintu ndanabirambiwe. Urabizi ntabwo nkwanga pe ndagukunda urabizi ariko buri gihe ubukwe na stress z'ubukwe ikiganiro habite bonjour waramutse ubukwe urambiwe gutegura n'umwanya wo guhumeka. Oya shiri ntabwo murambiwe
ariko njye ndashaka ko basi tubanza tugafata igihe tukiyumvanamo nyine tukishima come on babe ntabwo ukiyumvamo ariko usigaye ufite abandi biyumvamo maybe erega stress zawe ntabwo zatuma nyine okay hari ibintu zigabanya ntabwo zatuma nta kintu uyumva ibyo niho byivugiye ariko please umuntu akeneye nakunduka kuko baza humeke none ngaho nsobanura basi okay tureke ibintu by'intambara n'undi nta ntambara ziri aha ngaha ni ikihe kibazo gihari ku buryo dusubika ubu ni amafaranga yabuze ni iki nta kintu na kimwe cyabuze amafaranga ntabwo yabuze ndabizi sheri wanjye urayafite none ni iki cyabuze time gusa just time for what time yo kuba mu rukundo umuntu akarelaxaka basi umuntu agahumeka imyaka ingahe tumaranye niyo what niko ntumewe utayituruka hehe uje gukora iki uje kumusuhuza nkande wambaye gutyo Emma ufite ubwenge cyangwa ntutekereza ahari ntugitekereze umva sheri mbambwire cyane wowe na Emma uva nyine basimaze ibyo mumazemo iminsi mutagira ngo ndi umwana wo gukomeza musha hano na hano ngo duteretse ibintu urumva neza urajya hehe urajya he erega hari ikintu kimenyeye kugira ubu Emma yarazi ko ntari hano niyo mpamvu yaraje kukureba ni nawe wari witeguye ko agiye kuza basi reka nkubwire ni nayo mpamvu iyi niyo mpamvu iguteye gusubika ubukwe biri mu bituma ndi gusubika Emma ni uguteye gusubika ubukwe sibyo Emma yaragufashije kuva hasi kugera hejuru sibyo ako abasore mwibagirwa vuba ntushire ubundi kubaje hano ubundi ikibazo n'iki kankubwire Mike wibagirwa ahari wibagiye ko ari ngewe ukugize uko nguko umeze ari ngewe ukugize simbigucyurira ntabwo nshaka kubyicuza kuba narabikoze ariko urampemukiye nabirenze shiri ubukwe reka tubusubike tubitekereze mu mwaka utaha usubike reka dusubike ubukwe tubitekereze mu mwaka utaha reka ngusezeranye mu mwaka utaha nzabitekerezaho kandi tuzabikora are you okay why niki nagukoze ku buryo utangira kuzajya witwara gutya hanyuma ugasubika n'ubukwe twari dufitanye mu minsi ingahe iminsi yari isigaye ababyeyi bose twarabateguje hanyuma dusubika ubukwe kubera Emma ukunda Emma ku rwego rungana gutyo ku buryo wasubika ubukwe bwanjye nawe ku myaka tumaranye ashiri nabirenze reka tube dusubitse ubukwe sibyo tubitekereze nyine basi nyumva neza bari sheri no sweetheart please nukuri ndagukunda nukuri nuko ntazi kwifatira umwanzuro pe ndagukunda please mbabarira sheri mbabarira ukanguke please sweetheart please baby please my god ibintu bijyamba sheri sheri please sheri wanjye ndagukunda kwifatira imyanzuro baby please wake up sheri please sheri come on darling please so if I play dead will you regret everything that you did that you said I don't think you understand what you're doing and my heart's black and blue from the bruising I feel like when I'm with you I'm losing I feel like you think that this amusing sitting there gaslighting and confusing was it me, is it me, am I deluded I'm the one who's always sorry, the conclusion even though I offer all of the solutions I wish you loved me like I love you, it's stupid when I'm alone with you I never feel lucid